Tujya kwakira undi munyarwenya uhagarariye abantu batuye mu Gatsata yitwa Rumi. Ladies and gentlemen, put your hands together for Rumi. Whoa, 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 whoa. Reka nzugumire sha. Meze ute. DJ, DJ. Ah, iyo ndirimbo ntabwo yari yaryohera abana bo mu Gatsata batabaye ikorera remix. Mu Gatsata bakora remix indirimbo ukavuga se mana yanjye ibintu n'ibiki. Urabona calm down yarema. Hari ukuntu bayikoreye remix bayihimbira n'imbyino. Baravuga ngo baby kanda hano, kanda hano, kanda hano. Ufitemo kanda hano DJ. Hey. Baby calm down, calm down. Yo, this your body puts in my heart for lockdown. Umeze ute? Iritarari rikunde akuri ulari teri shoti meri tukaza gushwana umeze neza zabana akuramukije Hamza big boy Hamza ni baba shop Hamza ari bintu byadutse mu Gatsata ah ne baba shop alogosha UTC nago no munsi nakugezeho niyo gushesheje mu Gatsata hari ikintu cyadutse harakuru abakwaferi bamwe kuvuga aha ngushango yaraguhengamishe wan ngicarano nkwereke ngo nguhenga muri akicara agafata umutwe akahugira gutyo Akitaza, akajyana nganga, ngo akaza afite imashini, agakura agasatsi ko munsi gutse ngo agasubira inyuma ngo ajye kugwengamura, akaza ukavuga ati no musatsa umazeho, akahita aho akagasatsi ngo Mbonye muzungu wicaye hariya mu Gatsata n'abantu mbona ibintu biri crazy n'abantu nabonye umuzungu w'umusazi ngo yaje mu Rwanda ashaka umugore ngo yaje mu Rwanda ashaka umugore aramuhemukira ngo bamwohereze ibisazi by'ibinyarwanda bimugezemo bisanga avuga icyongereza azi ijambo rimwe abagenda avuga ngo ndagasikingi none akura bivanga n'icyongereza ngo actually ndagasikingi ngo pretty ndagasikingi mu Gatsata abantu bagenda muri bisi hari ukuntu muri bisi mpamvu byigana byadanje mwuzuriranyemo muri benshi ugasanga urimo abwira mugenzi wawe ngo winsunika nawe akubwira ngo nawe winsunika ibiki n'ibiki rero ejo nari ndimo nsunikana n'umudamu tuvuye muri bisi abantu bose baravuga ngo ngo namwe ukuntu mwasunikanye ngo kari agashegu ngo biriya bintu ngo ntabwo ari ibyo nashaka mumbwire niba ukuntu twasunikanye niba ari agashegu mvuga umudamu yari andi imbere muri inyuma turi benshi turimo turagenda dusunikana umudamu arangije avuga ngo winsunika Nanjye ndambwira ati reka ntusurumva musuritseho ngo hava ariko ngo abana ngo bikije nabo ariko nawe wisurika turi muri bisi Ruvuyanga umeze neza Asante bro Ruvuyanga umeze neza mu Gatsata ariko ntiyo tuganira kuri football tugashyiramo utuntu twubwa urabona ya celebration ya Cristiano naza akavuga ngo su no ariko tujye twimagina ibaza ari nk'igihe ukuntu yazaza su mu Gatsata ni abantu baba bashobora bari romantike agucaho ni nko kuri fone akayigucapuza ukamwirukankana ukamwimurukankana wamufata ngo ngashyire ngako nawe wazi uri nkubisika ngo urebe ahantu twirukanse ngo urebe icyo yatubize ngo urebe icyo yatubize Ngura bikiye tubize urumva ngo nganiza ku mayinite nivugishiriza umuntu ahita gutira n'amayinite none aje wundi habaye ikintu hari umujura aje wundi wo mu Gatsata yagiye muri botike hari umujura wo mu Gatsata yagiye muri botike ariba yiba umudamu bamufasha ahita yivugishwa ikirimi kitabaho umudamu aravuga ati n'uyu mujura unyibye yari umusore haje abantu barazana bamudugudu bose bakajya bavuga ngo ibyo ni umudamu ngo shabaraga baraga baraga ngo shigibariga biradusobera none kwa ko bazi ko njye muntu mu Gatsata ni mu bantu bize barahamagara ati ngwino utwumve ikirimo arimo kuvuga mugeze hano nzingo ni icyongereza avuga ngo hello ahita ngo ngo baraga shale bana kasi avuga ikirimo gitaba hano mu police wo muri quartier yaraje avuga turi mu type na muzi no munyamitwe avuga ati uwo mu police amaza wibye ana wahita ngo ngo shale back vishavye uwo mu police atajya mu nzu azana ikamba azana akano gatipe kano bakubitisha kikamba none umujura yumva umupolisi arimo avuga muri background ngo ngiye kubukubita
ngo abanze asoka amazi akurikira amaraso anje ramubaza ngo wibye atava ngo hanga ibintu by'amakamba ibintu by'amakamba ntago ari sawa cyane mureka twivugira ikinyarwanda urabona abana abantu babakangura mbaga kera bavugaga bisanzwe akavuga ngo ngwange ejo ngo ni umuganda urabona babahaye utuntu twitu mikorofone arabanza akavuza ngo tu bagaye umutipe witwa Filipo mu busanzwe asanzwe ari umudaranje rero hari ukuntu agakoresha ukumva avuza ibintu bidahuye ngo tu avuye nko mu kabari ngo nizere ngo ko mwaryamye kare none ejo ngo nagakoresheye mu nyungu ze bwite yari hari warangije avuga ngo tu ngo abantu mu bipangu ngo mwebwe ntabwo bibareba ngo nashaka kumenya hagati ya Jean Paul na nyandwi umuntu witije umuhoro wiwanjye ngo awugarure ngo byihuse urabona ko mwisekejeshejwe mukuru ntabwo birenze none ejo wundi umudamu wa landlord yituye muri dushe noro ari njye wasigaye mu gipangu gusa mpamagara landlord ni umupolisi numva namfata ndanje nagiye nafashe umudamu wa landlord kuva muri dushe mu hagasume mujyana no mu nzu ye kwa landlord mu cyumba none uwo mugabo aje aranshimira ngo ushangure umuntu w'akagabo shangwa ba ngira ngo byararangiye haciye iminsi ibiri aguraga kaze ka byeri agashyiriwe tunywa byeri turanabyina ahita kupa radiyo umuntu atangiye gutukura amaso aranahekenya gukura umudamu wanjye muri dushe ngo hari ikintu wabonye kidasanzwe ndamubwira ngo ntakintu wabonye kidasanzwe arongera abisubiramo ngo ntakintu wabonye kidasanzwe ndamubwira ngo ukuri ko Imana ntakintu wabonye kidasanzwe ajya mu cyumba azana umukongota awukubita mu kiganza gutya ngo ntakintu wabonye kidasanzwe kubera n'ubwoba ndavuga ati narakibonye ahita arambika umukongota hasi araseka ngo abonye hari icyo gitwaye se ndangije namubwira nti nabonye nari biryacyo ngo ujye ucyitaho rero ukibungabunge ladies and gentlemen, my name is Rumi, I'm out of this.